Den ufite amashuri angahe? Mfite amashuri atatabanza. Ukavuga icyongereza nk'icyo ngicyo? Ayitaraye. Ayita? Ayitaraye. Gace nyine zero by zero. All the to deliver. Ngo iki? I speaking English. Reka genda. Ni mpamvu y'Imana. Akabudeni. Ubundi atari kuririmba ikindi kintu ukora mu buzima busanzwe ni giki? Nje ndi umufifi. Uromo? Ndi umufifi ndubisa maki. TV. Nayo TV. Okay, turabasuhuje nanone kandi iyi ni nayo TV nk'ibisanzwe twasuye wa mugabo nanone kandi deni ry'Imana muramuzi yitwa Buke Dusenge François Xavier mumaze kumumenyera ariko izina ry'akazi ni deni ry'Imana ubwo ndavuga akazi kivuga butumwa ndakubeshyeye oya yego deni ry'Imana. Okay, ongera usuza abantu bakunda deni ry'Imana ndetse na nayo TV basuhuza mu izina rya Yesu. Turashuje inshuti za Yesu Kristo uri mana nabe muri mwe. Amen. Okay, Buke Dusenge François Xavier utuzaniye iki umunsi? Uyu munsi bashe kubazanira indirimbo nshyashya. Indirimbo nshyashya. Yego. Twari tuzi kwa kuri tuzi ideni ry'Imana. Uhanuzi Yesu agenda arushaho kubumpa Uyu munsi uzanye yitwa nguki nitwa nguki? Umwanzi wacu yitwa ejo ni ngewe. Nizo nshyashya zonyine ufite? Yego. Hari ubundi ufite zingahe? Bumaje kugira enye. Indirimbo enye. Enye. Go. Okay, ariko uyu munsi uzanye umwanzi wacu. Ejo ni ngewe. Yego. Okay. Ubwo rero nebyiri uzanye zisanga izindi ebyiri wari ufite. Zikabenye. Hari izo wari ufite ebyiri zisanzwe imwe yitwaga Fukamusenge ideni ry'Imana. Fukamusenge na ideni ry'Imana. Okay. Ariko uyu munsi ngo urarimba ngo playback kwazanye ngo radio wagendanye n'umuziki. Ufite turawubyina rwose. Ako tushyira mu twumve. N'Imana ikunda umuziki. Tuterura umuziki wo rero tuturamo twumve. Si gahunda se kwa kundi. Uterura reka ngukandire hari amite nangira ngubyina. Oya uko bigenza kose. Reka ngukande. Deni ry'Imana. Aje kurwanya ubugingo bwacu iyabishobora kuko ndarinzwe mfite Yesu ukomeye naho Satani yahaguruka aje kurwanya ubugingo bwacu iyabishobora kuko turarinzwe dufite Yesu ukomeye. Uwo ni Yesu afite imbaraga zikomeye genda mushima yangiriye neza kuba ndiho niwe mbikesha. Uwo ni Yesu afite imbaraga zikomeye genda mushima yangiriye neza kuba ndiho niwe mbikesha. Intsinzi yacu iva ku mwami yaradupfiriye ku musaraba iyataza kubaho ntitwari kubaho niyo mpamvu turirimba warakoze Yesu. Intsinzi yacu iva kuri Yesu yaradupfiriye ku musaraba iyataza kubaho ntitwari kubaho niyo mpamvu turirimba warakoze Yesu. Uwo ni Yesu afite imbaraga zikomeye genda mushima yangiriye neza kuba ndiho niwe mbikesha. Uwo ni Yesu afite imbaraga zikomeye
ndamushima yangiriye neza kuba ndiho niwe mbikesha umwanzi wacu yitwa Satani ntabwo yifuza yuko tubona ubugingo kubera Imana muze tuyikorere twizere yuko tuzabona ubugingo umwanzi wacu yitwa Satani ntabwo yifuza yuko tubona ubugingo kubera Imana muze tuyikorere twizere yuko tuzabona ubugingo yangiriye neza kuba ndiho niwe mbikesha uwo ni Yesu afite imbaraga zikomeye ndamushima yangiriye neza kuba ndiho niwe mbikesha niwe yes bamwita deni ry'Imana indirimbo umaze kuturirimba ngo yitwa umwanzi wacu subwo ninde yitwa Satani yego indirimbo ijya kuza ngo yandike cyangwa se iririmbe byaje gute navuga ko ari ubuhanuzi bw'Uwiteka Imana bayanyoherereje kugira ngo ngezeho inshuti z'umusaraba kuko nanjye njya nkumva biraje murakoze Mana nanezerwa ujya kumva biraje nabaje gusenga nkavuga nti Mana ndumva nshaka guhanga indirimbo ifite ubutumwa bwiza message ako nawe nderegaze ugenda umvangiramo n'urwongereza n'iki ngo message ni iki subu message ubwo ni message I sending message ushobora ati ndakoherereza message hakoze deni ufite amashuri angahe mfite amashuri 3 abanza ukavuga icyongereza nk'icyo ngicyo ayitaraye gake nyine zero by zero already to deliver ngo iki I speaking English reka genda ni impamo y'Imana akabudeni ubundi atari kuririmba ikindi kintu ukora mu buzima busanzwe ni gike ndi umufifi uromo ndi umufifi ndubisamaki uri umufifi nge ndaroba ese byo babita abafifi hari igihe amasengesho nura kwizera uzafuka musenge mbona ngiye kunanirwa uzafuka musenge mbona ugiye gutsindwa uzafuka musenge intwari gutsindishiriza amasengesho nura kwizera uzafuka musenge uyu bamwita deni ngazapfuka amasenge yonibutse aho mwami yamuye intera ibyishimo umunezero mwinshi yataza kumfata nkamubita ikinyafu ubusimba ndiho banari bagiranwe iyo nibutse aho Yesu yankuye intera ibyishimo umunezero mwinshi yataza kumfata nkamubita ikinyafu ubusimba ndiho banari bagiranwe nimbona ngiye
kunanirwa nzapfukama nsenge mubona ngiye gutsindwa nzapfukama nsenge intwari dutsindishiriza n'amasengesho nubura kwizera nzapfukama nsenge nimbona ngiye kunanirwa nzapfukama nsenge mubona ugiye gutsindwa uzapfukama nsenge intwari dutsindishiriza n'amasengesho nubura kwizera uzapfukama nsenge nimbona ngiye kunanirwa nzapfukama nsenge mubona ugiye gutsindwa uzapfukama nsenge intwari dutsindishiriza n'amasengesho nubura kwizera uzapfukama nsenge yewe Deni bamwita Deni ry'Imana ngo nzapfukama gahunda ni ugusenga gahunda ni ugusenga okay Imana iguha umugisha Imana iguha umugisha kandi Imana yaguhaye ibihangano byiza yaguhaye ubutumwa bwiza mu ndirimbo kandi ugomba kugeza ku bantu bose Deni birashoboka yuko hari abantu bajya baguhamagara bakakubwira ati ngwino uvuge ubutumwa ni hehe umuntu yagushakira kuri nimero ya telefone ni 078 99 35 190 190 ariko Deni wahoze uvuga icyongereza ngiye kugufata izo nimero zivuge mu cyongereza Asa kubanza kubitekerezaho umukanya wahoze umbwira icyongereza rwose kandi ngo buri murakivuga neza uzantu nakivumbye se warakivumbye narakivumbye ni gahunda nyine nakivumbye ahantu hitwa ngo Iwawa Rehabilitation Skills Development Center reka genda aho ngaho se ubwo ni nigeze kujyayo reka genda ari mubi ariko Yesu yangiriye neza yo kabyara wari mubi nari mubi yari bimeze bite Deni nari mubi nyine byumva umuntu muri ni umunyabyaha ni umuntu ukora ibyaha naho umuntu mwiza ni umuntu ukora imirimo ariko Deni Imana igira neza ihereza icyubahiro Mana wanjye icyubahiro warantabaye nari mpfuye yo kabyara haleluya amen iri juru nzarita reka genda reba mu Imana ndabyiyumvamo n'ubugingo buhoraho n'ubugingo turi mwisi izadukubira inshuro ijana yego Deni turakomeje rero na ya ndirimbo abantu bakuzeho yitwa Deni ry'Imana ariko ngo n'umufana we yikunda byatari ngo nayo turaza kwisobanura ariko reka tuyishyiremo ariko ngo n'umufana we yemera byatari ngo yifuje kuza kuyigufasha noneho ni karibu rwose bashaka kwishyura Imana erega no kwishyura gahunda no kwishyura ibanga noneho rero gira umwete wo kwishyura Imana za kugira ngo wongere ugurizwe ubwo nawe afite iki n'ubuzima ubwo narashaka kuza kwishyura nafite ideni naze yitwishyure ni gahunda nuko nasigaga play nzanyuma itazahita akagufasha hanyuma kugira ngo ibintu bigende neza koraho ngo n'umufana wawe ideni ry'Imana ntabwo baryambura ideni ry'Imana ntabwo wariyeza kuko ayigushakiye iragufata ubundi ukaryishyura kandi unezerewe ideni ry'Imana ntabwo baryambura ideni ry'Imana ntabwo wariyeza kuko ayigushakiye iragufata ubundi ukaryishyura kandi unezerewe Yesu nari nzi ko ndimideni Imana naje kubimenya ari uko nyijijwe none yaramfashe kandi irankomeza ubu ndi kuryishyura kandi ndanezerewe Yesu nari nzi ko ndimideni Imana naje kubimenya ari uko nyijijwe none yaramfashe kandi irankomeza ubu ndi kuryishyura kandi ndanezerewe ideni ry'Imana ntabwo baryambura
ideni ry'Imana ukayigushakiye iragufata ubundi ukaryishura kandi unezerewe ideni ry'Imana yego ntabwo baryambura yego ideni ry'Imana ntabwo wariheza kuko ayigushakiye iragufata ubundi ukaryishura kandi unezerewe ideni ndi kuvuga ntabwo ari amafaranga ideni ndi kuvuga ntabwo ari ubutunzi ideni ndi kuvuga ntabwo ari urupfu ideni ndi kuvuga umva ni ukuyikorera ideni ndi kuvuga ntabwo ari amafaranga ideni ndi kuvuga ntabwo ari ubutunzi ideni ndi kuvuga ntabwo ari urupfu ideni ndi kuvuga ni ukuyikorera ideni ry'Imana ntabwo baryambura ideni ry'Imana ntabwo wariheza kuko ayigushakiye iragufata ubundi ukaryishura kandi unezerewe ideni ry'Imana ntabwo baryambura ideni ry'Imana ntabwo wariheza kuko ayigushakiye iragufata ubundi ukaryishura kandi unezerewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwishima ndi kwa mwaka. Fata muziki. Bantu b'Imana. N'ubu ndi kwishura. Uri kwishura ideni n'impamo y'Imana. Hey. Imana yaraturemye kugira ngo tuyikorere kandi ko hari n'abandi batajya bayikorera none ndasaba Yesu batwongera imbaraga ubundi tumumenye tujye tumukorera impamvu Imana yaraturemye kugira ngo tuyikorere ariko hari n'abandi batajya bayikorera iyo none ndasaba Yesu batwongera imbaraga ubundi tumumenye tujye tumukorera ideni ry'Imana ntabwo baryambura ideni ry'Imana ntabwo wariheza kuko ayigushakiye iragufata ubundi ukaryishura kandi unezerewe ideni ry'Imana ntabwo baryambura ideni ry'Imana ntabwo wariheza kuko ayigushakiye iragufata ubundi ukaryishura kandi unezerewe ideni ry'Imana ntabwo baryambura ideni ry'Imana ntabwo wariheza kuko ayigushakiye iragufata ubundi ukaryishura kandi unezerewe. Yes. Reka. Okay. Deni ry'Imana. Amen. Wanze hindukireho umugabo ariko ureba umugabo ngo n'umufana wawe. Uri umufana wanjye. Uragunda kabisa. Nawe Imana aragukunda. Imana. Ushimira Imana. Ndavuga nti Imana n'ubundi ibi ni ibyawe. Nanjye ndi uwawe. Yego. Okay, reka n'umufana wawe reka tumusabe n'abasuhuza abantu bakurikiye nayo TV kubera yuko yinjiye nyine mu ndirimbo akunda ideni ry'Imana ariko ngo n'indi yitwa araza kuitubwira kugira ngo nayo muyiririmbane wenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Reka musabe asuhuza abantu bakurikiye nayoti anabibwira amazina ye. Yesu nashimwe. Amen. Nge banyita Nakiritimana Jean Pierre. Nakiritimana. Nkaba nkunda nayote nkakunda umugabo bita Deni. Deni ni umuntu ugira indirimbo zishobora kuririmba zikakubaka. Yego. Deni
naramumenye indirimbo ze numva ngomeje kuzikunda uko agenda ziririmba nkumva zinkurura nifuza kuririmbana nawe none uyu munsi birabaye nayo TV yabahuje yote yadutumiye Imana ishimwe. Ini ndirimbo ya Deni ukunda ni iyihe? Ini ndirimbo ya Deni nkunda ni indirimbo ya Deni ivuga ngo ejo ni wowe uyu munsi ni wowe ejo ni njye. Okay, cyondo hari hanyuma ijyemo muhite mukomeza mukaririmbane tugana ku musozo. Uyu munsi ni wowe ejo ni njyewe. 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 Hari ukugira agahinda kubura umukene bikakubabaza kuko utabaye umukire. Wowe icyo usabwa ni ugusenga wizeye icyo umuntu azaba ntaho kijya. Uyu munsi ni wowe ejo ni njyewe. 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 Abakire baraseka bari mu mishinga kakubabaza kuko utabaye umukire ugakanda guhemuka kandi byose byo wowe tegereza umurima izaguha amen. Uyu munsi ni wowe ejo ni njyewe. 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 Fata muzika. Imana y'amahoro ituye mu ijuru niyo yaremye ibintu byose mureba. Yaduhaye umwana wayo Kristo izabuzwa n'iki kuduha n'ibindi. Umva Imana y'amahoro ituye mu ijuru niyo yaremye ibintu byose mureba. Yaduhaye umwana wayo Kristo izabuzwa n'iki kuduha n'ibindi. Amen. Uyu munsi ni wowe ejo ni njyewe. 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 Abasore ndetse n'urubyiruko n'abagira inama yo kudakora ibibi. Iyo mubikoze birabagaruka mukisanga gereza bitari ngombwa. Mureke urumogi ndetse n'akanyanga. Mureke kwiba kwica tugire amahoro. Dukore cyane tunasenga cyane nta kabuza tuzabigeraho. Amen. Uyu munsi ni wowe ejo ni njyewe. Uyu munsi ni wowe ejo ni njyewe. Uyu munsi ni wowe ejo ni njyewe.